Nongere mbasuhuze, ni Frodor nanone kuri N and the Winners ubashuhuje nanone muri iki gicamunsi. Ubwo duherukana ubushize, twari twavuze ku tuntu tw'ingenzi dutanu tugiye dutandukanye tugomba kugenda twatubera inyigisho cyangwa isomo rya buri munsi mu buzima ducamo. Nanone mbifurize igicamunsi cyiza. Dukomeza ku mwanya wa mbere, nanone ni utuntu dutanu tugiye kuvuga tugenda twiyongera kuri twa tundi tw'ubushize nk'uko twagiye tubivuga. Kandi nshimira buri umwe wese ugenda aduha ibitekerezo, ugenda twandikira inbox. Abashaka nimero ndazishyiramo hasi, bagende batuganiriza, banatwungura inama n'ibitekerezo byinshi bigiye bitandukanye, kuko N&U ni iyanyu, ni iyanyu. Turabakeneye cyane ngo tugende twungurana ibitekerezo, tureba uko ibintu bigenda biba capu capu. Ku mwanya wa mbere rero w'uyu munsi, reka duhere kuri aka kantu kavuga ngo kunguka kwa nyako ni uguhomba inshuti zidafite umumaro. Kunguka kwa nyako, baratubwira ngo ni uguhomba inshuti zidafite umumaro. Ejo bundi hari umuntu rero nabonye kuri social media ari kuvuga ngo hari igihe wibwira ko uri inshuti n'umuntu, ariko batakubara nk'inshuti mu nshuti afite. Nk'uwo rero uramutse umuhombye, yego byakugora, byanakubabaza, kuko wari umuzi nk'inshuti yawe. Ariko baratubwira ngo kunguka kwa nyako mu buzima ni uguhomba inshuti zidafite umumaro. Gashyire mu mutwe ukumve. Ku mwanya ukurikiye, mutwemerere tuhasange aka kavuga ngo uzarinde amahoro yo mu mutima, kuko niyo shingiro y'ibyishimo birambye. Uzirinde ikintu cyose kiguha ko amahoro yo mu mutima uyabura, kuko aya mahoro niyo shingiro y'ibyishimo birambye muri wowe, mu nshuti zawe, ku mugabo wawe, ku mugore wawe, mu bavandimwe bawe, muri ba bandi mukorana. Nubura aya mahoro yo mu mutima, uzaba uzi ikintu gikomeye mu buzima ushobora no kwicuza. Uzarinde amahoro yawe yo mu mutima, kuko niyo shingiro y'ibyishimo birambye byawe. Reka turebe agakurikiye. Witegereza kwishima ari uko ubuzima bwagiye mu buryo. Tangira kwishima, ubuzima buzakurikira, kabone naho waba ntacyo ufite cya mirenge. Ariko haranira ibyishimo muri wowe, haranira ibyishimo indani muri wowe. Baratubwira bati witegereza kwishima ari uko ubuzima bwagiye mu buryo. Ibyishimo biri muri wowe, kuba uriho gusa uri ibyishimo byawe ku giti cyawe, uri ibyishimo byawe ku giti cyawe. Tangira kwishima rero guhera nonaha, wirengagize bya bindi byose, wirengagiza abo urimo amadeni, abakurimo amadeni batanakwishyura, bakubwira ngo tegereza intambara yo muri Iran ibanze irangire, batitaye ngo uraburaye, urabwiriwe. Ariko gerageza urenzeho, niko isi iteye n'abantu b'iyi minsi niko bateye. Gerageza basi wirememo ibyishimo, usunike iminsi, wenda igihe runaka ntawamenya bizakunda. Wiheranwa n'agahinda, ejo ni heza. Turebe akandi gakurikiye kabanziriza akanyuma, karagira kati utangira kwishima iyo uretse gushaka guhinduka. Utangira kwishima iyo uretse gushaka guhindura uwo uri we, maze ukakira uwo uri we. Twese ntabwo tuvuka mu mujyi wa Kigali, ariko usanga aho tugenda tunyura hose twifuza kuba abanyamujyi. Rero buriya icyagusetsa, iyo uhuye n'abantu mwaturukanye hakurya, wakumirwa, korwa n'isoni, izo bita iz'amoko mu Kinyarwanda. Isoni z'amoko ni isoni ziteye isoni bari kumvuga. Rero baratubwira ngo utangira kwishima iyo uretse gushaka guhindura uwo uri we. Niba uri uwo mu cyaro, emera ko uri uwo mu cyaro. Niba uri umunyamujyi, emera ko uri kamugi. Niba uri mugufi, emera ko uri mugufi, wiyakire, ube mu buzima nk'ubw'abandi. Niba uri muremure, emera ko uri muremure, wiyakire, ube mu buzima nk'ubw'abandi. Niba uri igikara, niba uri inzobe, niba uri iki, wowe iyakire muri wowe, komeza ubuzima nk'ubw'abandi. Nta n'ikibazo rega kirimo, ntacyo bitwaye. Ejo utazavaho unarwara depression, ejo utazavaho unarwara stroke, nuko uri kwishyiramo ibidahari. Uri umwana wo kwa Ngofero, ukaza wigize umwana w'umuhatari. Abantu bize amasegonderi mugiye mubizi ukuntu abantu benshi bagendaga batubwira ngo ni abanyamujyi, ab'inyamiryose, ariko wajya kureba uyu munsi ugasanga ni ibibazo, ni ibibazo. Rero tangira kwishima wakira uwo uri we. Akantu ka nyuma rero, hari ibyishimo amafaranga atagura, kandi ibyishimo byinshi bigurwa birica. Umufaransa niwe wavuze ngo "L'argent ne fait pas le bonheur." Hari ibyishimo rero amafaranga atagura. Abandi bati ako ni ak'aba legend, ariko muri rusange hari ibyishimo amafaranga atagura. Haranira ibyishimo muri wowe, haranira ibyishimo by'abavandimwe bawe, haranira ibyishimo by'inshuti zawe, haranira ibyishimo by'umugabo wawe, haranira ibyishimo by'umugore wawe, haranira ibyishimo bya sosiyete nyarwanda, kandi ndetse na sosiyete ugiye urimo hirya no hino, haranira ibyishimo byayo. Iyo sosiyete ikubone ko uri umunyamumaro muri yo. Mbibutsa yuko iyi ari N and the Winners, njye muri kumwe ni Frodor Nkuyubwatsi. Nk'uko ngenda mbibasaba, mukore subscribe ku batarayikora, like, comment nazo zirakenewe, mudufashe.